Are you sure, Emmanuel? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Apostle will hear of this. No be juju be that. Wakaraba. Jesus! Garuka hano. Garuka hano. Nyine ayo mahirwe yo kumbona, ugize amahirwe ukambona, ukareba ukuntu ndi umusore mwiza. Akareka iriya nashyize kuri Facebook ngo irimo umuntu ufite ubwanwa bw'umweru. Reka da, iriya ni ifoto nashyize, jyewe ndi umusore w'inzobe, nta nubwo njya ntereka ubwanwa, ariko buriya rwose, ariko nanjye narakubonye numva ndagukunze. Iriya foto niyo yawe. Alu bobo wajye fa bindi bintu. Maze nafashe irangamuntu umuntu twaherukanaga kera w'umusore, Hariya ngo nuko ntazi kureba ibyo ngibyo. Oya, Ngwino. nta nubwo nabisibye nuko. Nuko ntazi kureba. Ariko se Oya tugende, hagarara aha ngaha. Hagarara hano bimeneke. Bimeneke. Ubu urabona gufuha kwawe kudatumye Biramaze renga mbese. Ubumenyi ibishyimbo. Biramaze iyo bimenetse se sijya mvuye kubihinga. Biramaze. Reka Oya, uzi ko bireke. bino bishyimbo biratubuka cyane iyo uri kubihinga. Kimwe kibyara, buriya kibyara nka bingahera. Ubundi narabivuze ibi. Ngufashe se? Renga mbese. Kuri kuyorana n'amabuye Ndaza nyiranga. kubitore. Ariko se kuko Icyo nkubaza reka nze nanabireke. Wari urimo uvuga ngo iki? Uko navugaga se? Koko Urambaza kwa kundi narindi kuvuga. Ibyo warondoraga hariya byose wikinze ku kibambasi cy'inzu nakumva. Wabyumvise? Nabyumvise. Wumvise se mvuga ngo? Numvise se nzo wabwiraga niba ari akabi niba ari akashishwa simbizi, urimo uvuga ngo yewe ngo ndacyari umwana, ngo ufite imyaka ingahe? Oya, navuze ko ndi umusore nshaka ngo ndi umusore ngo ndacyari nshaka kuvuga ko ceceka buretse tuzibaceceka. Yego, yego. Ubusambanyi bwawe ntabwo bugiye kuzakujya bukumera no bugaragara no ku myenda. Aya. Uzi ko ugiye kujya ugenda bukakunuka no ku myenda. Ibyo bintu narabiri. Wari uriho uvuga ngo dore nayo ndi mpinguka hariya mu nguni y'inzu. Uriho sinzi uwo wabwiraga, ariko wabwira nde wundi se ko utajya ubwira abagabo bagenzi bawe ko ngo mubwira ngo ibintu. Wari uriho uvuga ngo yewe ngo rega ngo ndacyari umusore ngo mfite ngo imyaka ngo niba ngari 18 ngo niba ari 25 ngo wafashe irangamuntu. Oya, wabyitiranyije. Navuze ngo nafashe irangamuntu mu mwaka ushize. Navugaga ko ya yindi ya mbere nari narayitaye, noneho mfata indi. Naho kuba ndi umusore, ibyo ndi umusore nawe. Nyine hoya winjijisha yo ntafashe ngo nisuruma. Ibyo kuba uri umusore wenda ngo w'ibigango, reka mba ariko mvuga w'ibigango. Bihuriye he n'imyaka 25 uvuze? Uvuze imyaka 25 dore hariya nuko nta cya telefone ngira ngo ngutungeho nza kubikubwira. Ubwo nshobora kuba navuze imyaka 25 harimo ibijumba, ibishyimbo, amateke, ibikora, ibirayi, ibitoki, ibifenesi n'ibindi, ibyo byose bibarirwa mu myaka. Ariko nyine ubwo nkabara nkageza kuri 25. Uramponda sinoga ye. Uba wabyumvise nabi. Uramponda sinoga. Ahubwo nyiranga buriya ko narindimo mvuga. Uvuga iki? Turakomeza turya ibijumba. Harya ubundi ntabwo kumbuye akanyamara. None se ko mperuka njya nkarya ari uko twagurishije agakaho. Umva nakagombye gukuramo 1000 cyo kunywera urwagwa. Ariko oya, ngenda gukunda buriya nta n'undi muntu ngo byinuza ngo by'uburaya. Mbiheruka cyagiye mfatanaga na wa mukobwa mwiza nkabahuragura ukaduhuragura, ariko burya nta n'ikintu nari bwakore, nari nkoze kamwe konyine. Ariko rwose aya mafaranga aramera mu nda. Oya. Ngo nyagure iki? Ugura akaboga. Ugura akaboga rwose. Ntuza aka gahene. Wowe nyaruka rero ujye kugera nanjye njye gushaka uburyo nkaraba. Mfasha tutore utu dushyimbo ubone kuki. Ndatora bitanu byonyine. Kimwe. Oya ndakunda. Oya ntabwo ari bitanu byayo. Nyamaye ese ugize ubwoba. Kimwe bibiri ngaho bireke ndabyitora 3 4 5. Reka nkongeze ntore n'icya gatandatu. Girayo mbyitorera. None se kwa ntuza baracyabaga ihene. Bishobotse icyo gihumbi wagitegesha ukajya hirya kure ahantu ziboneka ari nziza. Oya mbanza ndebe nanjye ndabanza nguremo akagwa. Oya nta kibazo. Erega nubwo wagura inusu. Ariko ntugasambane. Oya nsambana ariko urasambana wowe. Erega babyita kurongorana ntabwo ari ugusambana. Ya urasambana barongora ibiki? Ngiye rero ngiye kushaka ntuza. Ye. Cya gitenge harya reka. Kiri aho reba aho ngaho. Suyesu kirase. Ayiwe tatonye. Ngo njye kugura kake. Nkaze vuba ntasanga kwa Yohana bazimaze. Yewe. Ariko nanjye ngira umujinya w'umurandura nzuzu ibishyimbo mbimennye ndeba he. Ndabitora se ndatitira intoki yewe. Gasamunyiga we. Gasamu. Samuhamba gasamunyi. Ariye ngatora ibi bishyimbo umwuka byaramo. Yewe amazi wayabonye. Cyangwa nza ngusuke njye kuyamusuke. Aha, ya mafaranga muvuye mu mutwe. Gasamunyi we. Gasamunyi. Gasamunyiga. Karame. Gaho ni nkinamu. Ariko se uyu mwana ize. None gurahisha. None se nkinakubwiye ngo uzamure ujye guteka ibijumba ntabyo watetse. Kuko naguhaye izi ngo ugende ucane uteke biriya bijumba wabitetse. Zimwe nabuze ikibiriti. Toragura ibi bishyimbo njye gusukira sogokuru wa maso. Tora ibi bishyimbo. Nanjye ndunama nshonje urumva. Tora ibyo bishyimbo ndaje nza tuvugane ku byo guteka. Tora. Umuntu arunama agashonje urumva atari bitakenyuka. Iki cyana. Ariko nyoko ko ntaramubwira ngo azaze kugutora. Toragura ibi bishyimbo. Tora ibyo bishyimbo. Sogokuru wawe noneho sogokuru wawe yaje yasetse. Tora ibyo. Henga se henga bisa. Ariko itora mwana. Harimo agakisi. Taratanze bingahe ngo tujye njye kugura akanyama. Ako ngandebe. Tora. Unje ku aya mafaranga wasanga ari pirate reka turebe. Henga bisa. Pirate se sinzi kuyareba. Tora ibyo bishyimbo nze musukira amazi. Aya mafaranga ni pirate. Ibyo bishyimbo ndaje. Uraguramo n'akintazi. Nutarizana. Tora ubishyira aho ngaho ntushyiremo amabuye. Waretse se nkayijyana. Warinda wagiye kugura ntuza ukajyana na gasa munyigayo. Mereza gasa munyiga arijyana erega ntabwo nkikwizera. None se ubushize njya kugukubita wa mugore ntabwo nabasanze mu rwogero. Have se. Kareke ibyo bintu sinkibikora. Uhunga mbanze ndore yewe ko nta uri. Nta uri. Ye ndaterura. Jyana rero. Ngaho jyana. Jyana. Ntabwo njya nkwizera wowe jyana ntabwo mva. Jya he. Noneho ugakaraba undindiye umutekano. Yewe ntabwo mva turarangira koga tujyana no mu nzu. Se Gasamunye. Karame. Ndajya kugura kintazi mwana. Bango. Ariko se ibyo bishyimbo rero nawe Gasamunye rwose. Ariko kuba wigurura nk'ikirambu. Ugure akijana harya aka 50 ntabwo kabaho. Irindazi bigeze kuri 500 ntabyo uzi. 500 ni 100, 2, 3, 4, 5. Genda ugure bya 500. Aya 500 ubwo ndaba ngiye kwa Makurata kugura cyangwa kirano byibura igihugu. Uretse nze nyine nkwereke. Urazanamo impuzu bakumperemo n'akago. Aya ngaya se sava amenyamo. Aya ni igihugu. Aya ya ntukajye unjijisha. Aya ni igihugu. Aya ni igihugu. Ayahise. Oya henga. Aya y'umutuku yewe niyo igihugu. Ye y'umutuku se bambwiye ngo ni 500. Enda jyana ngo aya ngaya ngasa umweru ngo ni igihumbi. Ngazana nayo ngaya nayo. Ndaje ngo tumenya mwihute. Ese hute. Apa. Apa. Hey. Nta kuntu urata umuntu yaryanye amafaranga yose. Umva shaza ukamvugisha amafuti kwaho ngaho se. Uretse muzashya mwumve. Barabariye icyana cyundi we. Ariko bana uyu munsi yewe amasengesho bansengeye kandi uriya muhanuzi yarampanuriye nkajya nseka. None umusaza arakijijwe. Are you sure, Emmanuel? Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Apostle, we hear of this. Not be juju be that. Umusaza nta 600 ngiye kurarira akanyama. Nturasaza koga. Ndimo ndatinda ariko nari mfite imbyiro. Mfite imbyiro nyine. Uzi ko ngagira vuba rero. Ntigeze noga ejo bundi nari maze iminsi ntari koga. Ngagira vuba uyu mwana izo nkwi nazimuhaye ngo ateke ibijumba. Asamunye kuri aha mwana. Je kwikuraho isabune. Ibyo ukura vuba rero. Ariko wazanye amazi make. Wese ufite ibiro aya sai ahubwo reka nkubaze. Nibagiwe. Inyama wazireka nkajya kwigurira ibirato. Ni enye. Narindi ho mvuga. Ni inuze inyama wazireka nkigurira ibirato kuruze byashizeho amazuba. Yewe. Inyama wazireka. Ndayindi ho mvuga. Ntiwaretse inyama nkagira. Tugende se. Waretse inyama nkazireka. Se ukunde mu mugongo. Nagira ngo ngere nyine numve ibyo uri kumbwira neza. Reka mfunge. Ugasa njye ntabwo njya gukora. Ngwino tugende nyine. Ese ibyo birenge urabyoza? Woze hehe? Ibirenge. Wowe wabwira ngo nzanye amazi make ubu wakarabye. Ni ukubakaraba. Eka. Wakarabye? Noze mu maso. Wakarabaga cyangwa? Wakarabaga. Jesus! Jesus! Garuka hano. Garuka hano. Ngo? Garuka hano. Yewe, bayo. Garuka hano. Ni akazi kawe uravugana n'igini. Garuka hano. Ndakubwiye ngo garuka hano. Ndimo ndaza. Ndimo ndaza. Ndakubwiye ngo garuka hano. Kuza, ndimo ndaza. Mwari mu bicyanga. Siwembaza. Kureba inyagasambusa niho bari kukubaza. Wavuye iwawe yubiriya uza aha ngaha muri dushe n'uriya musaza ushaka iki? Ntabwo uzi kuvuga cyangwa ngo ukuremo ibyo bishabaza. Nyine ikindi kukubaza ngo bavuye aho ukodesha hariya uraza n'uyu musaza aha ngaha wamukarabyaga wamusiritaga mwagiraga ibiki? Njye ngiyemo yavuye. Mbese ushatse kungira igicucu? Umva nkubwire. Harya warushikaje mwameza angahe? Umaze mwameza angahe? Mazemo kumwe nsigajemo atatu. Ntiwari wishyuye amezi ane? None aha ngaha ngiye kugusubiza amafaranga yawe y'amezi. Njyewe nari ngiye. Ceceka funga ako kayozo kawe. Ngiye kugusubiza amafaranga yawe y'amezi atatu. Nariya yuko zarabuze ni ukuri. Yewe kunyara nari ngiye gusohoka. Yewe wanyaraga hejuru ye, wanyaraga hejuru ye. Ngiye mwe yasohotse ni ukuri mubaze. Musanze mubwire ngo ubundi mwogaga bishaka kuvanga hari wowe uhanyara. Ni wakunyarije. Wakunyarije wakanyara amaraso. Ngiye kugusubiza amafaranga yawe y'amezi atatu. Mbabarira basi. Mujya muvuga ngo nyirangare ngira amahane. Nyamara ubwo nkuvutuye iki kibanda nibwo bavuga ngo yego. Aha ngaha uzinga ibintu byawe ndagusubiza amafaranga yawe. Mana y'isi n'ijuru basekanya gusubiza yose umvire mu rugo, umvire mu gipangu genda. Muheto ntabwiye ko ugenda ukajya ndagusubiza ntuzi nta n'isoni. Wa mubyeyi wako ndakubwiye ngo nta kintu ushaka kuvugana nawe. Urumva nta soni. Naje mbona uri umukobwa mwiza witonda none ugiye gusanga umusaza muri dushe. Ni kiriya gisozi cyawe ngiye n'ubundi urabona nkikeneye. None se bigenze bite umusanze mute wari ugiye kumukarabya? Ngiye yasohotse muri dushe njya gusohoka. Uranyuma umusangamo umusoba hose. Kandi yari yasohotse yari yagiye. Ndakubwiye ngo wowe jya mu nzu nta n'ibyo kuzana abayobozi aha ngaha agiye baranze nyirangare. Abapangayi banjye mbirukana habe no kuba hano umunsi umwe. Fata ibintu byawe usohoke ugende. Ngiye kamubwire. Ngiye kugenda nta bindi byo kukubaza. Inzu yawe yari yaranyuze pe, yaranyuze. Basi ndakongera amafaranga. Ndakongera pe. Ndakuba kabiri ayo naguhaga. Ariko mbarundeke muri ino nzu. Si umukobwa mwiza nkanjye urabona kiriya gisozi cyawe cyamarira iki ntacyo. Nyine nanjye nicyo nibaza icyo mwari mugiye gukora hara muri dushe. Ngiye kandi nagiyemo yasohotse. Nari ngiye gusoba pe. Mbese ubwo muramfashe mungize injiji ngo sindora ngo ndashaje. Ahubwo wirakara. Wirakara mbabarira iyi nzu yawe narayikunze. Ese wayivuyemo nkayiha abandi ko bahari. Hari n'umwarimu kazi wayishakaga. Ningibereye. Ye ntabyo kukubera muri indaya uri umusambanyi umpereze. Mfata ibintu byawe umpereze. Unsohokere mu nzu. Wambabarira ndagusabye ndakwinginze n'ahandi hantu mfite najya pe. Kubona inzu muri uyu mujyi biragoye mumbabarira. Kubona inzu muri uyu mujyi biragoye ko mutabimenya se. Iki nyine. Ninakira amafaranga duhereho. Njye ntago turayabara ku y'amezi atatu nari nsigaranye. Nyine warusigaye amezi angahe? Ufitiye amezi atatu. Si amezi atatu nariya y'ukwezi kumwe se hasigaye aya atatu. Kugira nkongere n'aya ngaya. Aya ni ay'iki se? Nyine nayo kugira ngo iyi nzu yawe nyigumemo pe nagashimwe kuri landlord mwiza nta mulandlord. Ubwo rero nta hantu hose nagiye muri uyu mujyi nta mulandlord nzi mwiza nka. Ubwo rero ni amababazi uri kunsaba. Oya mbabarira ndagusaba. Namwe mwabonye ko urwagwa ari rwo muzajya munshukisha. Reka nkubwire wa mukobwa. Nzongera kukubonana n'uriya musaza. Ntuzigera umbona n'uriya rusaza ruriya rusaza si nta nubwo noneho ari kugusohora mu nzu yanjye. Ahubwo aho nzakugira ndahatse. Nzaguhobagiza. Nzagukubita icyo bita umwanjye ku buryo n'igihugu kizakwanga. Reka nze njye kugura akago ngaho jya mu nzu yawe. Yewe muzehe. Nagiye he se? Yewe inyama intuze yewe Gasamunyi sari he wa mwana nawe namuhaye intuze Gasamunyi gawe mwana nawe wasanga amafaranga yanjye ari buyakese. Ese muze sara cyapa.